Limited Company.com. Aha, ufite Ufite ikibazo kimwe Ikibazo. cyanzengereje igihe kinini, ukagajama kamwe gacuruza igikoma, aho ugasanga ibyanjye ngo ni ibyabo. Numva none kubera mu Rwanda ni amahoro, nta kuntu namufata ngo biki na biki. Navuze ngo kanjye kugura agakombe kanjye, nk'uko wenda busa n'ubwe, ariko ubukombe bwanjye buriho numero 1. Mwamufatanya agakombe kanjye kariho numero 1. Mumbabarire rwose, muba abatangabuhamya, naguze ubukombe bwanjye bushasha. Umva, ndarambiwe kunyibwa bukombe, bavandimwe. Njyewe rega, njyewe maze imyaka 5 mu kazi. Mu Rwanda? No, oya, u Rwanda rumazemo imyaka 9, wowe uri imyaka 5 mu kazi ku nshushu kube. Noneho aka kajama katangiye gucuruza igikoma ejo bundi saa 2 zo mu gitondo, kankuze mu kazi gute se? Ndavuze bati musanganye agakombe kanjye, mumbabare rwose mwese mube abatangabuhamya, muzankuze kuri polisi iyo banjyanyeyo.